amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo televiziyo ubwiyunge nshuti bakunzi ba radiyo televiziyo ubwiyunge mwiriwe turi kuwa gatandatu tariki ya mirongo itatu n'imwe kanama bibiri na makumyabiri na kane muri kumwe kuri mikoro nanjye ndi ku kumanado tukaba tugiye kubagezaho amakuru ku buryo burambuye agizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira abaturage mu rwanda bakomeje guhohoterwa n'ubuyobozi aho bari gusengerwa amazu inzego z'ibanze zikababwira ko ngo hagiye gucukurwa amabuye y'agaciro kandi ntayahari igiteye impungenge ariko ni ruswa ikomeje kuvuza ubuhuha muri iki gikorwa bituma bamwe badasengerwa kubera iyo bitugu uko baba batanze abandi bantu ntaho nikora bagahambirizwa ariva n'inzu zabo zigasengwa nyuma y'ifungwa ry'insengero n'imisigiti mu rwanda noneho amadini agera kuri mirongo ine 40 ntiyemerewe gukorera ku butaka bw'u rwanda naho insengero zigera kuri mirongo itanu n'eshanu zo mu ntara y'amajyaruguru zigomba gusenywa nyuma y'iminsi ibiri gusa umuryango wamutuye mu ngo francis kosaveri utuye mu karere ka gasabo umurenge wa kimironko utabaje ko uhangayikishijwe n'ishimutwa ry'uyu mugabo wari umwubatsi ryabaye mu mpera z'icyumweru gishize ubu noneho haravugwa ishimutwa ry'undi witwa ntakirutimana wo mu karere ka rutsiro umurenge wa boneza aho umuryango we uvuga ko yatwawe n'abasirikari batanu kugera ubu icyumweru kirirenze nta kanuni ukuyu mugabo amakuru ku buryo burambuye abaturage mu rwanda bakomeje guhohoterwa n'ubuyobozi aho bari gusengerwa amazu inzego z'ibanze zikababwira ko ngo hagiye gucukurwa amabuye y'agaciro kandi ntayahari. Igiteye impungenge ariko ni ruswa ikomeje kuvuza ubuhuha muri iki gikorwa bituma bamwe badasengerwa kubera iyo bitugu uko baba batanze abandi bantu aho nikora bagahambirizwa ariva n'inzu zabo zigasengwa ni inkuru twateguriwe nayo irafasha keremansi kuri uyu wa kabiri tariki ya makumyabiri na karindwi kanomabiri na makumyabiri na kane hatangajwe ko abaturage bo mu karere ka kayonza umurenge wa rwinkwavu akagari ka nkondo bagomba kwimurwa bakavanwa mu masambu yabo kuko aho bari batuye hagenewe ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro abaturage batuye muri kariya gace bari mu kera gati aho bakomeje kwibaza ukuntu bagiye kwimurwa ngo ayo masambu yabo acukurwemo amabuye y'agaciro kuko benshi bemeza ko nta mabuye ahari ahubwo ko ari akarengane ko kugira ngo bamburwe amasambu yabo dore ko leta ivuga ko ari ahayo abaturage bakibaza impamvu yo kwimurwa mu butaka bwabo bamaze hafi imyaka irenga mirongo itatu batuyemo ibyo byose bivugwa mu gihe aho batuye hari kubakwa umudugudu w'icyitegererezo inzu zigezweho z'uducurama bakaba bari gushyiramo n'amakaro mu kiniga cyinshi abo baturage bavuze ko ari uburyo ubuyobozi bushaka gukoresha ngo bamburwe amasambu yabo none se amabuye azacukurwa ari munsi y'inzu za rubanda rugufi gusa aho hari kuzamurwa inzu zigezweho ntayo ahari iki ni kimwe mu bituma abaturage bakomeje gutunga agatoki zimwe mu nzego z'ibanze nka gitifu y'uyu murenge kubera ruswa abaka uyibuze agashyirwa ku rutonde rw'abagomba gusenyerwa naho uyitanze akazamura umuturirwa muribuka ibyabaye ku baturage bari batuye kangondo ya mbere na kangondo ya kabiri bakunze kwita muri banyahe ndetse na kibiraro uburyo bimwoshesha itabona ngo batuye mu manegeka nta ningurane bahawe nyamara hamwe bimuwe hagahita hazamuba imiturirwa y'abahirwe wakwibaza uti uko leta yagombye guhora ihangayikishijwe n'abaturage bayo ndetse hagira uhura n'ikibazo akarenganurwa nayo kuki cyi fpr ariyo iri ku isonga mu kubarenganya abaturage iyo bavuze ibyo bibazo byabo usanga batumijwe na rib cyangwa bakabahahamura mayifungwa ry'insengero n'imisigiti mu rwanda noneho amadini agera kuri 40 ntiyemerewe gukorera ku butaka bw'u rwanda naho insengero zigera kuri 5'sau zo mu ntara y'amajyaruguru zigomba gusenywa Ni kuri uyu wa mbere tariki ya makumyabiri na gatandatu kanama bibiri na makumyabiri na kane niwe ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere rgb cyatangaje ko amadini n'amatorero agera kuri mirongo ine atemerewe gukorera ku butaka bw'u rwanda kubera ko nta buzima gatozi buyemerera gukorera ku butaka bw'u rwanda mu madini amwe n'amwe twabashije kumenya harimo misiyoni ya ba rutiri muri afurika umugeni wa kirisito abagorozi intwarane soma somagake ihema ry'amahoro umuriro wa pantekote n'ayandi umunyamakuru w'ijwi rya amerika yabajije umupasiteri w'abagorozi witwa ntakirutimana uko yakiriye iby'iryo fungwa burundu ry'urusengero rwabo yashubije avuga ko batazahwema gusenga ngo niyo basengera mu mutima imana ntizabura kumva amasengesho yabo ngo n'aho yasigarana n'umugore we n'umwana ntibizaba gukomeza gusenga yabajije kandi na pasiteri wa misiyoni y'abaruteri witwa seburikoko nawe mu kiniga cyinshi avuga ko babyakiriye gutyo gusa ko bibabaje kuko batazongera kubona uko basengera hamwe ibi byose biri gukorwa mu gihe ubuyobozi bw'igihugu burangajwe imbere na paul kagame bushinja bamwe mu bayobozi b'amadini kwitwikira umurimo w'imana bagakora bizinesi yo kubona ifaranga ndetse leta ikabashinja biri mu baturage ngusa kagame mu ijambo yavuze umunsi yakiraga indahiro z'abadepite baherutse gushyirwaho na yangirwamatora yo muri nyakanga n'iza minisitiri w'intebe tariki ya cumi na kane Kanama bibiri na makumyabiri na kane yavuze ko agiye kujya agabana nabo ayo mafaranga ku musoro agiye gushyiraho mbere y'uko bene abo bagezwa mu nkiko ngo babiryozwe ikindi kagamatinya ni uko abona abantu bahurira hamwe akikanga ko baba bahakorera igisa n'inama cyangwa se za mitingi bityo bikamutera ubwoba ko izo nsengero yabindiriye yo kunengera mu butegetsi bwe bukinagaza abanyarwanda niyo mpamvu akomeje guhagarika gufunga no gusenya insengero n'imisigiti aho yahereye muri burera mu ntara y'amajyaruguru aherutse gusenya insengero 5 ngo hari ibyo zitujuje izitarasenywa cyangwa ngo zifungwe muraza kumva nazo yazihimbiye ibindi byaha kugira ngo abone uko azifunga gusa ikigaragara ni uko biliya polo ari gukora ari ubukunguzi abanyarwanda babe maso kugira ngo azarangirane n'agatsiko ke atagize uw ahitana kubera ko ari mu marembera arashaka uwo yakwisasira ariko burya ibuye ryagaragaye ntiribarikishe isuka abakunda abakundarwanda twese dukwiye kumwereka ko ubusugire bw'igihugu cyacu buri mu maboko yacu kandi tukamuca ku ngoma kubera ko tubona amaze kwigira akaraye akajyaye erega burya ufatiye ne ayifate igihe beba nyuma y'iminsi ibiri gusa umuryango wamutuye mu ngo francis gusavelle utuye mu karere ka gasabo umurenge wa kimironko utabaje ko uhangayikishijwe n'ishimutwa ry'uyu mugabo wari umwubatsi ryabaye mu mpera z'icyumweru gishize ubu noneho haravugwa ishimutwa ry'undi witwa Nta ntakirutimana wo mu karere ka rutsiro umurenge wa boneza aho umuryango we uvuga ko yatwawe n'abasirikari batanu ugera ubu icyumweru kirirenze nta kanun' k'uyu mugabo iyi nkuru nayo reka tuyumve mu ijwi rya irafasha celemanse ku wa kabiri tariki ya makumyabiri na karindwi kanama bibiri na makumyabiri na kane niho musengamana umugore wamutuye mu ngo francis kosaver utuye kimironko mu karere ka gasabo yavuganye na radiyo ijwi rya amerika avuga ko umugabo we yashimuswe kuko yaburiwe irengero mu mpera z'icyumweru gishize aho yari yagiye ku kazi ikabuga kuva icyo gihe aburirwa irengero umudamu we yagerageje kumuhamagara kuri telefone ngo amubaze aho aherereye cyangwa ikibazo yaba yagize asanga telefone itari ku murongo uwo mudamu yagerageje kugera mu duce dutandukanye tw'umujyi wa kigali harimo masaka kabuga kicukiro gikondo n'ahandi ariko ntiyamubona bwana simoni bikora imana umukoresha wamutuye mu ngo yavuze ko ku isaha yine za mugitondo yabonye imodoka y'umweru itaramenyekanye purake yarimo abagabo bane bahamagara amutuye mu ngo bamukuye mu bandi bakozi aho yubakaga bahita bamutwara kuva icyo gihe nta muntu wongeye kumuca iryera habe no kuboneka ku murongo wa telefoni mu gihe iyi nkuru yari icyumvikana cyane mu matwi y'abanyarwanda mu gihe cy'amasaha mirongo ine n'umunani yari ashize iyi nkuru itambutse na none ijwi rya amerika kuri uyu wa gatanu tariki ya mirongo itatu ka na mabiri na makumyabiri na kane byongeye gutambutsa indi nkuru y'umugabo witwa ntakirutimana wo mu karere ka rutsiro umurenge wa boneza aho umugore we nawe atabaza ko umugabo nawe amaze icyumwera n'abasirikare batanu aho bamukuye mu maso y'umuryango gusa na n'ubu ntibaze aho yajyanywe umugore we aganira n'ijwi rya amerika mu gahinda kenshi yavuze ko yitabaje ubuyobozi bw'umurenge bumubwira ko nta makuru bufite yewe yageze no ku biro bya rib ikayove naho baramuhakanira ntibyaciriye aho kuko muri umunawuyu ntakirutimana yagerageje kuvugana n'ubuvugizi bw'igisirikare cy'u rwanda aradiyefu bumubwira ko buzabikurikirana bukamuha amakuru ariko ntabwo bigeze bamusubiza gusa ariko ntibyamukiye intege kuko yitabaje ubuvugizi bwa ribu ku rwego rw'igihugu umuvugizi wa ribu dogiteri murangira tiyeri nawe aramurerega amweza ku cyizere ko bazamuha igisubizo na n'ubu iyo abahamagaye bisanzwe bimenyerewe ko mu rwanda iyo umuntu ashimuswe kuriya ari inzego za leta ziba zabikoze harimo libu polisi n'izindi si ubwa mbere abanyarwanda bashimutwa kariya akageni bakaburirwa irengero burundu kuko akenshi abashimutwa gutyo bahita babica cyangwa bakabajyana mu ibagiro kwa kabuga ijwi rya amerika ryahamagaye umuyobozi wa ribu ngo bamubaze iby'iryo shimutwa avuga ko ari mu nama atabonetse bamwandikira sms ariko na n'ubu ntibarayisubiza ibi bibaye mu gihe cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya mirongo itatu kanama isi yose izirikana buri mwaka ishimutwa n'inyerezwa ry'abantu bakunze kuburirwa irengero akenshi bakaboneka bishwe muri ubu buryo urutonde rw'ibihugu biza kwisonga mu kunyereza abantu no kubica mu bihugu mirongo inani na bitanu byakorewemo ubushakashatsi uru rutonde rukaba ruyobowe n'igihugu cya bangaradeshi uru rutonde rukaza gushyirwa ku mugaragaro kuri uyu wa gatanu tarikiya mirongo itatu kanama bibiri na makumyabiri na kane ni kenshi umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bwa muntu wo muri amerika yumani Rights Watch wakunze kumvikana wamagana iryo shimutwa mu byegeranyo wakunze gusohora bitandukanye aho uvuga ko leta iba yihishe inyuma y'iryo shimutwa aho uvuga ko hari n'abandi benshi leta inyereza gutyo gusa ikibabaje urwanda rukunze guhita rubigarama rutera hejuru iyo ake, henshi hagaragajwe raporo zivuga ko no mu rwanda ishimutwa ry'abantu rihari cyane rikorwa n'inzego z'umutekano buriya butegetsi bwa polo ushaka kwigira ni nyinshi none washyimuta bwanarusesabagina aba mu bihugu bikomeye ku isi noneho uri wawe mu mbere akakunaniza iki paul ameze mushimusi w'amatungo bagwira atetse inyama z'itungo yibye bakamukoreza inkoni ishyushye yambaye irafashe kremansi radiyanti yuzuye izindi hanyuma yahura n'umuntu bamushoreye yamubaza ngo bimeze gute ko bagushoreye ukumva arasubije ngo bari kuvuga ngo nibye da gusa abakunda abakundarwanda bose bakwiye guhagurukira rimwe bagafasha uko bishoboye inarimukwa za efereni maze tukarandurana n'imizi iriya ya ngoma ya efuperi inshuti bakunzi ba radiyo televiziyo y’ubwiyunge twabanye muri aya makuru reka tubashimire kuba mwayakurikiye gusa kubo tutatangiranye twababwira ko amakuru yacu yibanze ku ngingo zikurikira abaturage mu rwanda bakomeje guhohoterwa n'ubuyobozi aho bari gusengerwa amazu inzego zibanze zikababwira ko ngo hagiye gucukurwa amabuye y'agaciro kandi ntayahari. Igiteye impungenge ariko ni ruswa ikomeje kuvuza ubuhuha muri iki gikorwa bituma bamwe badasengerwa kubera iyo bitugu kwabo baba batanze abandi bantu aho nikora bagahambirizwa ariva n'inzu zabo zigasengwa nyuma y'ifungwa ry'insengero n'imisigiti mu rwanda noneho amadini agera kuri mirongo ine ntiyemerewe gukorera ku butaka bw'u rwanda nayo insengero zigera kuri mirongo itanu n'eshanu zo mu ntara y'amajyaruguru zigomba gusengwa nyuma y'iminsi ibiri gusa umuryango wamutuye mu ngo francis kosaveri utuye mu karere ka gasabo umurenge wa kimironko utabaje ko uhangayikishijwe n'ishimutwa ry'uyu mugabo wari umwubatsi ryabaye mu mpera z'icyumweru gishize ubu noneho haravugwa ishimutwa ry'undi witwa ntakirutimana wo mu karere ka rutsiro umurenge wa boneza aho umuryango we uvuga ko yatwawe n'abasirikari batanu kugera ubu icyumweru kirirenze nta kanwa n'uk'uyu mugabo reka rero n'ubundi tubashimire mwe mwese twa